nitwa Bahati Kalisa, nkaba ndi umugabo wubatse, nkaba ndi umugabo wubatse ufite umwana umwe, nkaba ufite imyaka 30, ngiye gukabakaba hafi n'itandatu, nkaba naravukiye i Bugande, nkakurira mu Rwanda, nkaba nkora umwuga w'itangazamakuru hano kuri Precision TV, nkaba mba hano muri Amerika, nkaba naraje kwiga nk'abandi bose nisanga ngeze hano. Murakoze. Nkaba narisanze ndi hano muri Amerika, nkaba nkora umwuga w'itangazamakuru, nkaba ari naho niga, nkaba nkora ibintu nkunda nkora nkunze cyane, nkaba numva ko nawushishikariza n'abandi kuba bawukora ko ni umwuga mwiza nk'uko mbona nawe utangiye nuriraza. COVID-19 rwose ni pandemic yaje isanga twese nyine, twisanga ari indwara ireba buri wese yamusanze aho ari hose ku isi, ariko nyine nk'uko bivuze yagiye itanga isomo ridasanzwe nyine ku bantu, ari ikintu cyo kwiteganyiriza, bivuze ngo umuntu wabitse udufaranga twe iki nicyo gihe nyine cyo gukoresha twa dufaranga twe, kuko kuguma mu rugo udakora kandi nta yindi income ufite ni yindi somo twabonye ridasanzwe. Guhora mbese guhora witeguye, ntabwo ubuzi kigiye kuza, so ni ugukora uzigama, ariko COVID mu buzima busanzwe nanjye nk'abandi bose nsanze mu rugo kwicara ni uko ngera profesi ko amasomo yanjye ntabwo izahagarara, nakomeje kuyakora n'iyo siporo no kureba filime. Ingaruka ni nyinshi cyane kubera ko kampani nyinshi zarahombye, abakozi benshi ku kazi barahagaze, ahantu hose umuntu rusanzwe ufite ikimutunze mu buzima busanzwe bwa buri munsi yakoraga abona iryo faranga yarahagaze, amashuri menshi yarahagaze hose, ibyo kandi hano muri Amerika ho biratandukanye ko n'abana muri primaire bahise babashyira online. So ingaruka rero zizakomeza kuko na COVID-19 ino ndwara iracyakomeje, ntabwo zigiye zarangirira. Twe hano muri Amerika tubona umunsi ku wundi indwara igenda yiyongera umunsi ku wundi, ntabwo byoroshye, ariko hamwe n'Imana byose ndabona bizatunganye. Hari isomo nize muri secondaire rya histoire n'ubu hano niyo twiga amateka. Amateka yo kugenda agaruka ni ikibazo gikomeye cyane cy'abirabura, uburyo bajya batetezwa na hano. Iki kibazo ntabwo ari ikibazo gitangiye ubu ngubu, kimaze imyaka hafi 50 cyakomeza, kandi si n'ubwa mbere bino bintu bibaye. George Floyd ni uko yabaye nk'urumuri rw'abandi birabura kubera wenda video yafashwe, hari n'abandi bagiye bapfa muri uru rupfu rumeze kuriya. Njye nkabibona niba nabitaye nka sisiteme iriho, kuko hari abavuga ati perezida uriho na aveho, ariko n'abandi perezida bari bariho including Obama, kino cyose gihari hari abagiye bapfa. So rero nkabona ko njyewe iki kibazo mu bazungu harimo abazungu beza, harimo n'abazungu babi, yewe no mu birabura harimo abirabura babi bafite urwango, harimo n'abirabura bafite umutima n'abirabura beza. Njye nkabona ko iki kibazo nyine igihe kirageze nk'uko bose bagenda bivuga enough is enough. Urupfu rwa George Floyd ntabwo akaba yapfa kuriya, urumva. Njye video narayibonye nkibonye ndayirangiza nk'uyu yasubijemo, simbashaka no kuyireba, ni ukuvuga ngo n'inyamaswa ntabwo wayica kuriya. Uriya mugabo yapfuye urupfu kuko rwagaragaye ko wagira ngo amwishe abishaka uriya mugabo, ariko byose bishingiye ku kintu bita justice. Niyo mpamvu urimo kubona imyigaragambyo yose irimo kugenda iba ishingiye ku kintu bita justice, uvuga ngo justice zimwe ntabwo zigeze ziba mbere, ugasanga umwirabura arapfuye umupolisi baramurekuye cyangwa baramufunze, ariko ubu turabona ko hari impinduka zirimo kugenda ziba zikomeye. Ikindi ni ukubona n'abandi bantu bari mu nzego z'umutekano nk'abapolisi n'iyindi mijyi usanga nabo bifatanyije n'abigaragambya n'izindi nzego zitandukanye bagenda bava kuri uru rupfu rwa Floyd. Mbese yabaye nk'urumuri afite urumuri mu birabura no muri Amerika.